Haleluya, haleluya! Nongeye gushima Imana kubw'uyu mwanya tugiye kumva nanone ijambo ryayo. Icyo Imana idushakaho turabisanga mu gitabo cy'Imigani, igice cya mbere, umurongo wa 7 uvuga ngo: "Kubaha Uwiteka ni ishingiro ryo kumenya, ariko umupfapfa ahinyura ubwenge n'ibibwiriza." Amen. Haleluya, haleluya, ashimwe. Hano rero turabona uwubaha Uwiteka, noneho tukabona n'umupfapfa. Hano rero urumva ni ibintu bibiri bitandukanye, ibi opposite. Kubaha Uwiteka rero niryo ni ishingiro ryo kumenya, rya knowledge. Kumenya rero, ibyo umuntu kumenya, umwana agomba kumenya icyo umubyeyi akunda, akamenya uko yitwara mbere y'umubyeyi n'uko yitwara mu bandi. Aho rero turi mu muryango w'abana b'Imana. Uwubaha Uwiteka rero ni umwana ukunda Imana, kandi gukunda ni ibintu byinshi, ni large, kandi agaca bugufi, akemera ibyo Uhoraho amubwira mu ijambo rye. Noneho kuko ijambo ry'Uwiteka, ubundi ijambo ry'umubyeyi, iyo akubwiye ikintu kiba ari itegeko, ni ukwemera ari ibyo Uwiteka ategeka, kuko ari byo shingiro byo kumenya Uwiteka. Iyo witwara nk'uko Uwiteka ashaka, nawe ugenda usa nawe, kuko icyitegererezo cyacu ari Kristo. Kubaha Uwiteka rero ni ishingiro ryo kumenya ibyo Imana ikunda, natwe rero tukayikunda, tukagenda nk'uko ishaka ko twitwara, kubera ko imyitwarire yacu tuyisanga mu ijambo ryayo. Umwijima w'isi, tumenya ko ibyo byose mu isi ari iby'igihe gito. Uwo ni umwana w'umunyabwenge, ushaka kumenya. Naho undi mwana ari witwa umupfapfa, wahinyura ubwenge n'ibibwiriza. Umwana w'umupfapfa rero ni umwana utagirwa inama, ni uwanga ubwenge nyine, ntabwo aba ashaka ubwenge kuko ni ikinyuranyo. Ni umwana wiringira ibyo yibwira mu mutima we gusa, agakunda intonganya. Muzabona abana, mbese badafite uburere, akanga gukosorwa. Umwana wanga gukosorwa ngo ave mu ngeso mbi, uwo nguwo usanga arangwa n'imyitwarire mibi cyane mu bandi. Uwo rero ni umwana w'umupfapfa. Mu bana b'Imana nta mwana w'umupfapfa ubamo, ariko kera twari abana b'abapfapfa kuko tutari twamenya Uwiteka Imana. Yesu ashimwe rero ko twabaye abana bubaha Imana, mu muryango w'Imana, twubaha Data, ariryo nayo shingiro no kwikunda, ariyo shingiro yo kumenya ibyo Data ashaka. Ibyo byose tubihabwa kubw'ubuntu bw'Imana. Umwana rero mwiza ni uwubaha umubyeyi, umubyeyi we yamuhana akabyemera, kuko umubyeyi mwiza wese ahana abana be, ahana umwana we. Nagira ngo turebe iryo jambo ryo kwemera igihano cy'umubyeyi, turagisanga mu gitabo cy'Abaheburayo, igice cya 12. Reka dusome imirongo mikeya yumvikana kugira ngo twumve ibyo kwemera guhanwa n'Uwiteka. Turahera ku murongo wa 6, aho bivuga ngo, cyangwa wa 5, reka duhere ku murongo wa 5: "Kandi mwibagiwe kwa guhugura kubabwira nk'abana ngo: Mwana wanjye, ntugasuzugure igihano Uwiteka ahana, kandi ntugwe isari nagucyaha, kuko uwo Uwiteka akunze ari we ahana, kandi akubita ikiboko abo yemera bose ko ari abana be." Ni ukuvuga ko abadahana ntabwo ari abana be. Iyo aguhana rero ni ikimenyetso y'uko uri umwana we, ko wanditse mu gitabo cy'abana be, cy'abana bagana mu ijuru. Umurongo wa 7: nimwihanganire ibihano, muba mugaragaje ko muri abana b'Imana. Haleluya! Mbese ni mwana ki udahanwa na se? Ariko niba mudahanwa nk'abandi bose, noneho muba muri ibibyarwa, mutari abana nyakuri. Ko dufite ba data batubyaye ku mubiri, bakaduhana natwe tukabubaha, ntidukwiriye kurushaho cyane kugandukira Se w'imyuka tugahoraho? Kuko ba bandi baduhanaga iminsi mike nk'uko byari bibabereye byiza, naho uwo aduhana kugira ngo bitubere byiza, dusangire kwera kwe. Nta gihano kinezeza ukigihanwa, ahubwo kimutera umubabaro, ariko rero hanyuma cyera imbuto zo gukiranuka zihesha amahoro ababimenyerejwe nacyo. Haleluya! Hano rero turasanga ko umwana yemera guhanwa. Umwana yagombye kwishimira igihano ahabwa n'umubyeyi we, cyane cyane Data wa twese, Se w'Umwami wacu Yesu Kirisito. Iyo aduhana aba agira ngo dusangire kwera kwe, ashaka ko tuba abera kuko nawe ari uwera. Twebwe rero nk'abana b'Imana tugomba kwemera igihano duhawe n'Imana, nubwo cyatubabaza, kuko nta gihano gishimisha, ariko tukabinyuramo neza kandi dushima ko twishimira yuko turi abana b'Imana, nk'uko twabibonye ngo nimwihanganire ibihano, muba mugaragaje ko muri abana b'Imana. Muri uyu muryango wacu rero, mu muryango w'abana b'Imana, twihanganira ibihano kugira ngo bitubere inyigisho yo kurushaho kumenya icyo Imana idushakaho, uko Imana ishaka ko twitwara, ntitube ibyigenge nk'abapfapfa. Uwiteka rero ahabwa icyubahiro kuko twemera guhanwa kandi akaduhana kugira ngo tuzashobore kubana nawe. Mbese ibyo aduhani, impamvu aduhana ni ukugira ngo tube mu murongo mwiza, tube abera nk'uko nawe ari uwera. Uwiteka akomeze kubaha umugisha mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amen. No.